Erega natwe dufite byinshi cyane byo kumuvugaho. Ese uribuka ko hari igihe cyageze iyo bwiraga utizeraga ko bucya? Noneho kandi hari igihe kwitwa Umunyarwanda uri mu mahanga byari ikizira. Ubu turiga, turakora, ndetse kandi turatekanye. Ikindi kandi, ari abatuye mu Rwanda natwe dutuye imahanga, twese twunze ubumwe. Ubu u Rwanda yarugize paradiso. Kandi birakomeje. Kwitwa Umunyarwanda uri mu mahanga ndetse n'ahandi hose ubu ni ishema. Erega uwamuvugaho bwakwira bugacya. Urubyiruko turagukunda kandi tukwigiraho byinshi. Njyewe na bagenzi banjye, ku nshuro yacu ya mbere yo gutora, twishimiye kuzatora ku gipfunsi. Banyarwanda dutuye mu mahanga, by'umwihariko twe dutuye muri Poland, itariki yageze, gahunda ni ku gipfunsi.